Nari nzamuwe n'ibintu sanda avuze ngo ariko yarezwe imisoro bro reba ngurebwe imisoro ninde umuntu aregwe imisoro kubera ko yakoze haleluya no no reba niyo nayo mafaranga bamuregaga ngo angana gute bro miliyoni 30 z'amadolari if I'm not mistaken Rafael aza kumfasha ko ndamwemera n'umunyamibare se nukuvuga ngo rero kuba yaregwa imisoro nuko yakoze nuko yubatse izina no ibyo bigo like hano batubwiye konti Swisse abwenda batabizi twajya kwidokumenta tukamenya ibyari ibyo ariko muri make Rafael avuze ni ibintu amafaranga aya bashobora kuyafata bakayaguriza ibihugu my friend uze sande we icecekere papa umuntu aregwa imisoro kuko yakoze uriya musaza yari yarubatse izina rirahama kabisa That's it. Ahubwo ni rero batizina cyangwa yubatizina ntabwo rujugira ashobora gupfa mani. Ntabwo rujugira ashobora gupfa ibikorwa bya rujugira bizagumaho. Niyo mpamvu mwe mugomba gukora amazina. Ibikorwa bya rujugira bizahoraho ntabwo bizigera bipfa byo. Uyu mutipe yarakoze. Mwabana bato ni mwije muri business. Godfather ariko nakongera gatoya. Go ahead. Turakumva Damien. Aba ku hoste ariko siko mumeze nk'ibirobo mwamubwira ko ntabwo ari kunyuma mumubwira avuge Damien turi kukumva musa murakoze icyo nacyo kongeraho wiri somo kureho yasinze burya emisoro burya rimwe na rimwe ishobora kuba ari igikorwa gishobora kugenzurwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi politiki yinjira mu misoro ikinjira mu bikorwa byose muri rusange ariko ibikorwa bya rujugiro byo ni byinshi muri Afrika ntabwo ushobora kubara imibare minini cyane iri muri Afrika yatunze kuva muri Angola abo nzi abantu barenze 20 babaye muri Angola bavuye mu Rwanda kandi n'inshuti zanjye bagiye gukora muri za companies kandi babaho neza hari n'abo twahurira muri Canada hano ariho ku buryo budasanzwe kandi abangari muri konshi turabazi benshi amakuru y'ijigiro ntabwo ari amakuru ahishe cyane kirete ibindi bindi ariko ubundi amakuru ari rwose n'umuntu wafashe ekonomi nyinshi zo muri Afrika ikindi muri Afrika burya rero baramuzi cyane cyane ariko ashaka ko rutabazungu baba ku isi bafashe Afrika kugira ngo igere ekonomi mu buryo gucuruza yari umucuruzi pe Damien uzi ko i Burundi bari baramwise ngo ni umwami w'umunyu king of salt wari ubizi ariko niwe wasupplyingaga umunyu u Burundi bwose kandi yari ahageze ahunga tubyibuke ariko bari baramubatije ngo ni king of salt naho iby'imisoro byo nuko naribwaribwaga kandi space zaba ubutegetsi Sunday ubaye uri umucuruzi nka Rujugiro ibibazo wahura nabyo ni ibihe bitari by'imisoro yakoraga akazi k'ubucuruzi agahondarenga massive vino muri the area and demand mu bihugu bine bingana gutya kongera Nigeria na South Africa ngira ikindi kibazo cy'umuntu nka Rujugiro yahura nacyo gitari imisoro ikindi nakongera gato ngo ndangize kandi ntabwo ndibongeye kuvuga mu munyanganire abantu bavuye mu Rwanda bagahunga bakajya muri Malawi bakajya muri Mozambique bakajya muri Zambia bakajya muri Zimbabwe bakajya mu bya Afrika basanze basinziriye ku buryo bazamuye ekonomi yabo bazamura uburyo gukora ku buryo ibihugu abantu bahungiyeyo ubafite za biliyari bya y'amafaranga b'abanyarwanda kandi bahungiye 94 so mwibaze igihe cya Rujugiro Afrika kirya gihe uburyo yari sinziriye kandi umugabo azi gukora acyoze itabi akashyira n'imari ku bintu bitandukanye bitanasoreshwa cyane kubera ko corruption yabaye ingari simurega corruption ariko namurega imikorere mibi y'abanyafurika kijya gihe n'ejo bundi so Rujugiro tumwibukire ku mushoramari wafashije Afurika wazamuye ubukungu bw'abanyafurika wafashije imiryango watanze akazi uyu munsi bashaka kumutegereza kurusha twebwe ko tumutegereza uyu munsi ariko kugira ngo uzane ikiganiro umuterangenga wenda tuzabikora ubutaha kandi kizabaho tutamurega ibyaha agutuma tuvuga tuti aragiye ariko arabyakoze byiza ni ibi ibyo atakoze byiza ni ibi
nicyo nifuza igihe kizaza kandi tuzabivuga rwose kandi murakoze ntiwumva aha aho ngaho uganiye neza kandi uyu munsi wanyoroheye batuganiriye neza cyane ni na byiza uyu munsi mureke iyi space iyo ibe iyo kwibuka cyangwa iyo guherekeza uyu musaza urukumva ku ruhande rumwe ariko ntituzaza dutega amatwi kuri ibyo ngibyo bicayinjika cyangwa n'ibyo bindi kuko abantu bafite n'amatsiko yo kumenya ku kirujugiro aya masaha nk'ikibazo nakubajije bwa mbere azashyingurwa hanze cyangwa azazanwa mu Rwanda ariko ibyo ngibyo nkavuga nti mureke dufokasinge ku bikorwa bya rujugiro ibya politike n'ibyo bindi bya politike abazaza babivuge ariko uyu munsi mureke tuvuge ku mikorere ye rujugiro ni byiza yakoze ngiye rujugiro my friend namwiboneye amaso ku maso yari wa mupapa naramwiboneye muri Congo yari afite ibikuyu afite amafilimi menshi ahantu bita ikirurirwe afite amafilimi hitwa kwa rujugiro ahantu hose rujugiro ageze arahitirirwa amafaranga si ikintu rujugiro afite ahantu hanini kwa rujugiro ahantu bita kwa rujugiro uriya mupapa yari afite ahantu hanini yitiriwe ahantu uvuye urabona hari ahantu handi barashe handi mwabonye batwitse ahantu bita ku nturo wakatagi kubona ukagira ahantu bita mbere kujya yari afite ahantu bita kwa rujugiro bura my friend ahantu hanini yarubatse afite inka nziza z'amafrezilande inka nziza z'inzungu rujugiro yari akoze abantu bose muri karakare yarabahaye umugisha abantu bose bakora kwa rujugiro babagaho neza nababwiye umugabo bita inosa abamuzi baramuzi inosa gahizi inosa yabaye akasamutwa aramenyekana nk'umukire amenyekana kubera rujugiro so uyu munsi tuvuge ibikorwa bya rujugiro ibya politike n'ibindi niko byagenze ibyo ngibyo muzavuga muri izo space zindi uyu munsi tuvuge rujugiro nk'umugabo wavuye ku busa uyu mugabo yabayeho ubuzima butoroshye ahatana n'ubuzima i Rwanda hafa afite imyaka 19 baramutorongeza yisangiye Burundi ageze i Burundi arakora bakasamutwe ngo mihindutse bamushigana bashaka kumwica ibintu byose arabisiga amazu yari yubatse arayasiga yisanga South Africa ariko ibaza umuntu ugenda akaba impunzi kandi akaba impunzi sinzi buri kubyumva rujugiro ni igisobanuro cy'umuntu wavuye hasi agakora kandi akagera kuri dreams ze rujugiro ntiyarengeza arangiza amashuri yarangije primaire ariko rujugiro yubatse izina ku rwego rw'isapana ku rwego rw'igihugu gusa uyu mupapa ntegereje kubona umuntu hano uza akatubwira ubuhemu bwe ntawe nigeze mbona ariko niba unabuze ubumire kuko twebwe mugabo tuzi turaza kuvuga rujugiro na rujugiro wabaye akasamutwe muri aho ariko dukomeze ko atari nawe umwanya none I think as you said rujugiro mungana n'undi muntu ku ruhande oya hano ntabwo ntuvuge ngo ntabwo ari wa mwanya kuko twebwe ahangaha buriya ntabanga tugira buriya hari n'amabi yakoze baratwana yavuga nta byaganda Rafaye uvuze ko ntabwo ari wa mwanya kuko uzaduha umwanya wabyo hano ntabwo ndimo ndavuga ibyo wahostinze ikiganiro yavuze ko niba hari ibindi atabitara uyu munsi ubundi unagerageza kugendera muri guidelines zatanze ikiganiro niba ari umwanya ubwo hindutse ubwo batubwira ako ntabwo umwanya ushobora guhinduka nta muntu uribuze negativite mu kiganiro kuri uyu musaza yarambwira ukuntu yari afite helicopter mu story ziko helicopter zirahenda kuruta jet privé kubera possibility yuko ishobora guhagarara mu kirere ishobora kugwa ahantu ariho hose at any time haba hakonje haba hari muri weather imeze gute iyo bituma helicopter iri niyo ntuza ariko bitera henda kuruta ama jet privé menshi agiye atandukanye so yari azifite rero yes ariko bitera yita kuruta kunoza kuruta barabakire mbamuzi ibintu byinshi uravuze ngo helicopter zihenze kurusha jet privé irebe rwose kuruta zino ndege ubona abakire bakunda kugura kuko urabona indege jet privé ushaba kuyibusha ku kibuga international ukishyura parikingi kandi bakwishyuza harimo muri saha mbo that's what I know kuri ibyo ngibyo gusa nzi neza ko helicopter ushobora kubaka inzu ukayubakira icyo bita helipad niyo utanayishyiraho upfa kuba gusa inzu yawe igisenge cyayo cyubatse neza ariko jet privé ijya kumurenga imigabane kandi ntabwo helicopter isohoka mu gihe sinzi jet privé irusha ni uko ishobora kuzamuka ikajya munsi y'ibicu ku buryo ishobora kuguruka nta muntu uri kuyireba helicopter ahantu itarenga ariko nanone ikaba ifite avantaje y'uko ihagarara mu kirere cyose yabaho icyo ari cyo cyose ishobora guhita ihagarara mu kirere mpaka ibonye depanaje
iri aho ngaho hafi. That's it. That's a good thing. Have you noticed it? Sure. Helicopter ntirinda landing imwe isanzwe ntindi isanzwe ikindi uyiparikana ari hose helicopter akaba ari abahinzi bakoresha bari kugira abahinzi babakire baba yahudi nizo bakoresha bari gusura imyaka yazo ese jugire ya helicopter atari imwe atari nibyo iyo gakoresha giye gusura itabi ryo ryabaga rihinzi ari ba ari ikigero kizigezimo ko nta bundi buryo ushobora kuri amugabo yarahingaga agahinga mu bwa buryo udashobora kujya gusura ibintu wahinze ubyinda n'intuza uri bugende nakamodoka rekagenda ndaca mu cyayi isura gaciye hejuru akurishije helicopter kandi muri buri gihugu cyose yarafite mu ntuza ama yarafite ama helicopter zo gufasha gutembera ibikorwa bye biranga that's how big uyu mugabo yarameshye yarari Abo hari n'ibindi bikorwa yakoreye komunote Rafael aratakubwira ibye ariko nyuma ya genocide yakorewe abatutsi 1994 hari igihe cyamaze amabanki yo mu Rwanda asa n'adafunksiona neza abaza amateka turi kuvuga amateka yego yabashije gukora ibintu bibiri bikomeye kandi ko amateka avuga yafashije kubaka amazu agera ku ijana yakiriye bamwe mu bantu batari bafite aho kuba nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda noneho aza no gukora ikindi kintu cyiza cyane yagize uruhare mu guharura umuhanda wahuzaga uruganda rw'icyayi bitaga Nshiri Kivu Tea Factory aho amakamyo azaga gutwara icyayi ubyo bigize mu ruhare aya n'amateka tuzi nubwo Damien yatubwiye ati reka nawe watubwiye tuganire ku mateka ni byiza ko tujya tuyaganira Deja hariho n'amateka tubwira ko yafashe mu kubaka sitade y'i Burundi by'i Burundi byose imbizi ntabwo nageze mpagera ariko nshiri ndahazi ntabwo ari kure yaho mvuka nshiri Kivu Tea Factory ndayizi ayo mazu yenda umubare sinayakubara ngo ni iyi n'iyi ariko ndabizi ibyo kuba banki mu Rwanda zaramaze igihe basahuye u Rwanda amafaranga barayatwaye biki u Rwanda rukeneye abaherwe n'abakiri nkawe ibyo byo nta namateka kandi birazwe ndashaka kongeraho ako kantu ko hari ibikorwa yakoze bizaguma bikavuga kandi hatari namazina ye kuko ntabwo mpamya ko muri nshiri ndakeka ari mu karere ka Nyaruguru ubu ngubu Chopins niba atari Nyamagabe ntabwo aba nta nubwo muhanda nkeka ku wanditse izina rye nkuko tubizi ngo ni kwa Rubangura ariko ibyiza byo birahari ibyiza byo birahari ibyiza byo birahari icyo gusa nk'abantu bakiri ku isi tujye twirinda tukure neza tubane neza nitujya no gusaza abantu be bavuga ibyiza gusa ku buryo batavuga batuye munsi turavuga ibyiza ariko hari n'ibibi byawe tuzi murakoze urakoze cyane uwo kwa rutyori kwa ruvuza cyuma urakoze akasamu sasa uyu mugabo uvuye hano na hari ibintu avuze nanye nigeze kumva bakuru bari kubivuga ibintu bijyanye n'ibibazo amabanki yagize nyuma ya genocide ho gato yakoze genocide yakorewe abatutsi ibyo bintu nanye narabyumvise ariko sinurumva njye nari nkiri muto sinahagarara aho ngaho ngo mbihamye so bikwereka ukuntu uyu musaza yari umuntu ukomeye kuva kera rwose kandi bikanakwereka ko yaharaniye ko u Rwanda narwo rugira ibyiza urumva ibihe ntibibwira umugenzi nyine ibihe ntibikubwira uko ejo hazaba hameze kandi abantu tugira differences zacu ntibidukure no kuri papasi nziza ibyo ndabimushimira cyane ko yashize igihugu cye ku mutima we n'ibyiza hanyuma ku bintu bijyanye na no kuba yari afite helikopteri hari n'amahelikopteri na jet privé hari n'amahelikopteri akorera kampani ze ibyo birazwi ariko hagati aho wenda si ugushaka kuharirizwa wabivuze ariko muvandi helikopteri bivana na class irimo na jet privé nazo ziri muri class y'amastandard ari hejuru biragoye kugira ngo helikopteri zahende kurusha jet privé kandi birebye na online wabibona jet privé burya y'umuntu umucuruzi uri kuri standard nk'uko
host yabivuze standard n'iyuri ya musaza je twibagendera mu ntishobora kugira igiciro kiri munsi ya helicopter ntabwo yagiye kuvanya ndumva nemeranya nabyo ya hanyuma kandi helicopteri ntabwo yaparika mu kirere helicopteri igize ikibazo iramanuka igahagarara hasi bakayikora iri hasi ntiyaparika mu kirere mu bantu nta ndege iparika mu kirere ikirere ntaparike abanyabwenge banjye batangiye kuzana nababwira iki nimwesura ni kuko ahanga muradukora statistike muraduhereza ibimenyetso uvuze ko umwe yabifite ariko wasanga utajya n'imodoka ibyo mu bwenge byari kubutera ibyihora ahubwo gudifata ujye ushanga umugore ubungubu wasanga unakodesha cyangwa utega upfa reka nkubwire akantu ariko urubyiruko rw'iki gihe iby'intege byihore reka tubyihorere uzi ko yari yaravuze ko azaritayaringa ku myaka 52 noneho aburiya ngo hari ikintu yagiraga aba sons aba abana be babahungu ngo yabafataga kimwe na sons in law abakwebe yaravuze ko na retiringa ngo abakwebe usugusukubwa ku bantu barungwe abakobwa bawe right ngo abose bazaba bafite yabahaye uzaba marketing manager kuri business ye uzaba director of finance nta ujye tujya kumva ngo wakunze umukobwa ngo uko yaje kuri space utaze na suwa ari we bro uyu musaza yafataga abakwibe neza ariko iwo uvuga ngo ubonye umukobwa mwiza hano muri space ntuzi na se ntuzi kisha none zina kunze umukobwa w'umukire wa ntuza nta mukire wakunze wowe utubeshya mana ntabwo ari umukire se ariko se n'umunyabwenge se ntabwo uzi ko se ari we umuvugizi wawe ubwenge bupimisha icyo nusuzi okay dukomeze muri aho ariko dukomeze tuganire ngiye nkeneye abantu baza kutu oya ariko gatwadi byo avuga nibyo ashobora kuba yari umukire ariko atari umuherwe mwe muretse gato ndashaka kugira ngo abantu baza gufata ijambo mutubwire amateka y'uyu mupapa kandi muyatubwire muri côté positif sinkeneye ko muzanga ngo bavuge ngo urumva tuvuga uyu musaza hanyuma tuzi kuvuga ngo uyu musaza asize somo ki mu rubyiruko ni iki nkawe nk'urubyiruko mwigiye kuri uyu musaza ndavuga mu byo gukora no kwiteza imbere hanyuma ibya politiki muzaza kubivugaho nyuma reka dukomeze tuganire cyangwa nitwa Godfather ubwo Godfather naryihakanye ubu ngubu nakasa mutwe nanjye nibagirwa izina n'iyisi muri aho ariko dukomeze who's next nanjye nzakora transport kuko niyo yamuzamuye transport iki gihe ni indege kandi nta n'ubwo ufite n'igare gusa ubwo urikumva byavamo so dukomeze ariko reka mbasabe ntimuseke ntacyo guseka turi mu mugabo nakamushubije ariko kubera umwanya turimo I think byajya mu guharira oya musubize abangaba bagomba kwigishwa ubundi ibyo uvuze wakombye kuvuga ko ni kubyumva ikaba igitekerezo na opinion yawe ariko ntibibe fact ibyo navuze byose urashobora kubiverifya wifashishije muri indasi yawe nibyo koko helicopter zose ni murandasi my brother ntabwo ari murindasi nakoze kumusora ni murandasi so urashobora ku verify izo information wifashishije internet cyangwa murindasi and ukarushaho ku informa cyangwa se ku verify antu za information hanze yari gusa umenye ko hari modeli za helicopter iyo igize ikibazo cyari cyo cyose itarashwe ikikura ihama mu kirere kanahagarara itabuje pakibonye assistance technique ikeneye so inyinshi zatangiye ari tekinoloji ya gisirikare ariko ubundi produits zose dukunda kugura ubundi zitangirwa zigurisha zaragushiwe igisirikare nyuma zikaza kuza kugurishwa abaturage tekinoloji rero yose niyo wavumbura uburyo bwo guteka ibiryo mu minota 20 mu masegonda 20 iyo tekinoloji ibanza kugurishwa igisirikare and then ikaba export mpereye aho ngaho kugira ngo kugira ngo tutaza kujya mu bintu birebire cyane wenda nirwo rugero rwa hafi mbonye rwo kubona guheza so nongere mbisubiremo helicopter zigezweho zifite uburyo bwinshi bwo kwiporoteja zihenda kuri cyane kuruta private jet hari igihe perezida wa leta zunze ubumwe za amerika aprefera kugenda muri helicopter kuruta kugenda mu ndege kese gifite urugendo rurerure kandi rwo gusohoka igihugu ariko nko imbere mu gihugu akoresha helicopter zaba zimpamvu yabyo
cyangwa ubireho zira za marine zira zahera ku butere gucyubonara bari bari bimwe bazita gute ntabwo zima zina yaza kuko ntabwo ndumva ah zimwe zahita guko bi blind ari kuvuga nkiri ya ijambo naguhaye wakigabo kandi uri ke discipline nakusoje gukora space yabira kunanibiragarutse tuzo ufate ijambo ndaguhije ijambo urajya kwigandiza muri space komeza rafaye ubwo rero ubwabyo wakibaza impamvu ki umukuru w'igihugu nk'iki ngiki ufite abanzi benshi cyane ku isi ku mpande zose a prefera gukoresha helicopter kuruta gukoresha indege nini isanzwe agendamo nange ntabwo nabasha kuyisobanura kuko ntago ndi mu bagize akanama ku mutekano we ariko niyo nje nabigusobanurira nshuti kubiri cyo ana ushobora kushyano ushobora kuri umuyi waye mute your mic komeza rafaye yongeye kubona Nje navugaga nuko numvishe asa nkuvuze yuko ankosora ariko nanyi nayo kinifuza kumenya ibyo wavuze ni fact ni ibyuzi ni ibyo utekereza ni ibyo wibaza kuko ibyo bintu bitandukanye ni ibi na reality you know what I mean so hapo sas ni tubwire ni ibyo utekereza ehe tubwire ni ibyifuzo umva nshuti yanjye ngiye kugwa kose na commutinga nta jambo naguhaye reka twumve sniper turakugaruka wowe watubwiye ko ariko uzi ko abanye kudutera story y'umuyingo y'umutaximere yaguriye taxi yaguriye igikumi urabyibuka urabyibuka ko watubanye kudutera space story yo mu mukungu none ugeze mu biciro by'indege rego ni ubuhamya yaguhaye